kuki bifata nk'abagabo ba kera yigeze ugiye de basukura waba ugiye kuzakireho n'agaciro abana bazi ahubwo se watetse shaka inzara irangiye ushoje ibintu bazari banyishe byatari we ko bifata nk'abantu ba kera ngo ntiwateka ngo akazi kose guteka reka uva mubwire nawe uri umeze nk'abagore ba kera erega ndagukunda buriya ukuntu wikorera ubona sawa iyo ni imitwe ninjye mugabo ufite umugore mwiza ubu wumve muri ibi bintu mpite njya mu gikoni wicaye rwose nk'umwami ndakwemerera umugore wawe aho se buriya ubizi ukuntu yankorera buriya avuga ariko uyu mugore mwiza Imana yampaye uyu mugore koko ubu umugabo wamutera w'ijisho nubwo yaza kuvuga nabi tubageze imyaga nakanjye tumwicaye ubu bimbwira neza ndebe n'abantu wari uri guterura wari uri kunshima ubona ko wari uri muri WhatsApp na WhatsApp ndarindi ko deni nibereye muri mpuza ni iki kandeba kagakobwa nta gakobwa kane umugore ra none se neza cyo atsindiye yaba arabitse cyo yakorera nyine yandenya ariko mba numva dushye byagenze neza ntari waronse nakumva uzambwira ko nkunda kubiza cyane umva kumubwira naho haza abamarika bakaza bakavuga bati wa mugabo ntabwo agira urambuye amubwira twabyenga ibinyaga twarwana baramwe niyo kwa Dawidi kagiye ibumbire kagiye kukamesa arumva twahorana arumva twakwicarana tukaganira hakozwe n'umugore mwiza tujya mu cyumba mbara guteka iyo mu cyumba iyo misiyo nawe yaraguze erega none se amubwira erega buriya iyo umurebye buriya mubonamo ibyiza byinshi ntabwo ari ibyiza by'umugambi gusa ubanza kujya hano umugabo bamubeshya byahiye kare yego ndumva ameze nk'umuntu neza nkagira ngo odi ninde njyewe uraho amakuru si meza ntabwo nakwanga wese umeze ute mama nomeze shanda twagiye se kanyaga ni iminsi ubungubu maze iminsi nta n'umukozi narihugiyeho nta mukozi ufite ariko ahantu hakeye rero kutarashyiramo kino gitara ndabona waragishyizemo umugabo wanjye afite amafaranga aza twatse ahasha ndabona arakwakije pe none se amafaranga yanjye sheri wanjye umugabo wanjye rero ari muri misiyo uranyihanganira naza nzahita mwishyura reka nkubwize ukuri aya mafaranga umugabo wanjye yari yamaye ngo nyagure imyenda abana y'iminsi mikuru kandi aho n'iminsi mikuru yageze reka nkubwize ukuri mpereza amafaranga yanjye pe basi ushaka ingwate umwana hantu bazi si ingwate ko ibaze nk'umugabo waje agasanga oya abagore musigaye mubesha musigaye mubesha ngo abagabo banyagiye mu misiyo kandi baryamye mu byumba umukobwa ukuri inshuti yanjye oya ntabwo nyizera abagore oya hari umugore nawe ibihumbi 200 nawe yanyambuye ariko we naragiye mfata televiziyo ko ntabwo nyihanganire si ukwezi kumwe kwatuma uhita ndabizi ko umugabo arimo nimugoroba siko namubonye nimugoroba namubonye umugabo wawe uretse ko wenda nashatse kumukurikirana ngo mubwire ariko namubonye icyo warumveshe ngo ngawe muri misiyo kandi nta misiyo yagiyemo inshuti yanjye nararwaye amafaranga yanjye neza umbwira ngo ufite ibibazo byinshi umwana ararwaye none ubonye ibibazo byawe bikemutse utangiye kumbwira gutya usi ngenda muri umugabo wanjye gute gamba bari mu gisoko tubwizanye kuri pe use biragenda gute koko
nyihanganire umugore utahantu nkanga umugore w'umukire nk'uyu nguyu ukambwira ngo ni amafaranga yanjye ngufite nyine ni dekorasiyo ese ubigira ngo ibintu biba ari imitako nese ubwo amafaranga yanjye uzayamajyana ku cyumweru cumwe ntabwo nakihangana ni ukuri basi mpereza undi munsi n'umugabo wanjye aje mfite umugabo w'umusazi umugabo wanjye aje mva iyi televiziyo yanyu yahita yiterura akayijyana ntabwo bizageza kuri ubu kameze pe ni kameze bijyamo nyihanganira ahubwo se nta n'akantu wawe oya nta kintu ndi mu masengesho ngewe nta kintu muri ndakariye ni ukuri hano nese nakurakariye nzakwishyura ariko nk'ubu tubwizanye ukuri nakurakariye amafaranga amaze amezi abiri gusa nakurakariye ni ukuri nanjye ndabizi muri iyi minsi rega hari n'ikintu rega uba utasaba umugabo nanjye ndetse umugabo wawe amafaranga yanjye ntabwo ayazi basi bwira umugabo oya bwira umugabo waza kandi bitanarenze kwa gatanu mumufashe nanjye basi nanjye ntubaka urugo nta kibazo ndaza kumubwira ariko ntaho hari sinkubeshye ubu ntaho hari byizere ubu amafaranga yanjye koko ubu ngubu uzayabona ni ukuri nzayaguha kwa gatanu ntibizangarure kanigendere ariko nimugoroba uzazegere kwa gatanu ari nka saa 10 ari nka saa 10 nta kibazo reka ngende nanjye ngiye mu kazi kandi ukomeze wihangane ase kumeze umuntu ananiwe byagenze bite ananirwa se urumva akazi kose mba nakoze washirega abantu iyo babura ninde shukira ngo cyangwa kumureba usungu uza kwivangira mu bintu utaraduhamagaye ujye ndebera abantu jya gukina kumva nyangwa ni umunyerondo akomanga nk'umunyerondo wowe ni wo kumanga kari kari kumva nk'isi ujya kure yanjye se shu umuntu no reka nicare hano nta kibazo ese uri ibyicaro mu rugo rwanjye sheri mbese wiki reka uyu ni umugabo wanjye njyewe nkabishyikiza wowe wasanga uri habarake ubusura uruguru urujemo ukomanga ari urwawe none se bisobanuye yuko rega urugo rurasangirwa zindazanga nzerekeza ariko muri kumenya ntawe wowe ujana ari rwawe none se icya mbere cyo reka mbanze mu bacungira uyu muntu ntaje ubwo nayo nkumbaza ndebe uza katwicara hagati nese banza wumve urumva ngewe no mugabo banza wigirane oya itonde kane ako se oya ngamureke basi ako se wakwitonze ubundi uretse se maze ntihagukire uretse ntuneze satani nizere ko uyu muntu ari umusazi wihuruje mbese ugiye hehe ariko se wowe icara hano oya icara hano so wakicaye hano telefone mamagare kuri ribuza ndabona ibintu byako ntabwo ugenda mamagare ubuyobozi ntabwo ngenda ngo ki ese ko nawe numva uri kumwita shu kandi wambwiye ko utamuzi rega ari bitombo twabure kuganiraho ikibazo rero nawe uyu nguna bwaza wowe mu marenge igihe kingana imyaka 10 imyaka 10 yewe buzi igihe tumaranye yari yaransize ubu ndaje wowe iki sheri asobanuriye ese wakwitonze nawe umeze bona wabikabiri wakwitonze none se reka nkubwire rega njyewe nari nkumbuye umugabo wanjye sibyo Come on, can you please? None se ugiye kumusobanurira agana he? Nubwo naba ngutereta rero ubwo ni umugore wanjye ubundi reka maze mbaze mwana agize gute ese
ntabwo twari dufitanye gahunda ushatse kumbwira ko naje hano utabizi basi kaza wenda wanamamagaye uzi utari kuri telefone cyangwa umuntu akumaza ara ku muryango ntabwo tumaranye igihe kingana iki ariko akabantu barasetse kuki mwihuruza ubundi urukundo rutakira urwawe rubatari urwawe reka burareka mubwire yari yaragutaye hese yari yaranaye he usuka abo yaramaze igihe akorera mu ntara umwe rega abanyamitwe b'amafaranga bakwiba n'inkundo ngo iki ngo mwarimu ngo iki ufite umugabo mwiza ngo kumugutwara ubwo se naba nikoreye amagi ngo urantwara umugabo rero urantwara umugabo reka ngende tuzajya duhurira hano reka ngende tuzajya duhurira hano abagore namwe ndabamenyereye ntabwo bantera wowe uza ntabwo uje kunsenyera rero ariyo bisikuza umva mubwire iki bya bindi bya tuzajya duhurira mu kabare mutware atashye abagore b'abasazi nkawe ndabamenyereye none se twicaye hano twicaye hano si ko twicaye hano turimo turaganira umuntu ku muryango urumva agiye wandika ariko muraziranye turaziranye nyine ariko niyo mpamvu nagira ngo niyo mpamvu hari ikintu ushaka kuza kuganiriza ukagira ubwoba ukiganiriza gute se mbwira nyine niba warahisemo uriya njyewe nagiye mu kazi mpura nawe aratangira arambwira aramunze ngo rwose yambonye ngabura amahoro biki ntagiye rwose n'urukundo ariko ubusazi buraza nyine nawe urabyumva n'ibyo abagabo nawe urabizi ariko aya musosore basi mbabara umugore mwiza ndagukunda kandi nubwo naguciye inyuma ubabara sibyo please kandi ayo maso hano so this kumukunda ciao please come on wareka tukaganira reka mwereke ngava nkubwire basi reka nkubwire shawe wirira shawe ndakwingize basi wirira ndakwinginze babe come on waretse kurira wakura twakatize sinarumvise none se ese wowe wababaye kandi ashaka ngo basi byibuze tuganire sibyo ese umva nigeze kuza rero buriya ndaza nigira mu cyumba ntabwo ko naje mufite uruzozo umugore wawe cy'amafaranga ahubwo nyine basi uzamwishyure nonese nari nzi ko nzayamwihera none narayabuze nyine nta kibazo ntarebe tuzayamuha ariko ntabwo nsobanuriye ibyo uriya mugore neza nyine kamubwire uriya mugore twahuye nk'uko naniri kubikubwira twahuye gutyo nyine nk'uko umuntu ahora n'undi mu kazi ariko abagore rero bagira yabo kandi umuntu n'umugabo nawe abizi kumva we arimo aritekerereza ibintu ariko nanjye ukuntu amagambo mbwira n'iki byose gake gake nkurwa birangira nanjye nagezemo imbere wowe n'abagore banini barahize waraje nubwo nakwirirwa mbura ariko se kuzi ko uri umugore w'igikuzi ariko nta nubwo umuntu nkuriya yansenyera I love you uzumbabarire ntuzasubireyo nako ngo muzajya muhurira ahandi shara ugiye kunshyiraho agahato ko kuzajya muneka wapi ukuntu ntabikunda ibintu byo guhora neka umugabo ntabwo nzongera kubikora ndagukunda subizi ariko se reka mubwire ubundi ninde mugore muri iyi shop nyine si kuba wagiye kandi ubizi ko mpari nyine hari igihe ubwenge bucuramo bukamera nk'uko ari kujya wihanga nta kibazo reka nguhe nimero z'uriya mugore rero bamugana umwohereza amafaranga yatazanagaruka kunesha ubundi uwo mugore se njye nta n'abagore nzongera kugira inshuti ese ubundi nanjye bwabuzanya ubundi ujye uza ukambaza nkakubwira niba bagomba kuyafata cyangwa ukayihorera none se nari nyakeneye ese nta kintu yakoresheje ndabizi ariko se amafaranga ngewe mbwiye ntabwo dushobora ukuntu tubigenza okay ibyo ntacyo turaza kuza kuyamuhereza ndayafite nyibwirira honese
koko wenda nuko umeze nk'umuntu ndabizi ko ukunda umuntu ukunda koroshya ubuzima ariko mbwira nese uriya muntu byamenye kujyana kuri ibyo umukenda akareba njyewe mfite agahinda n'umubabaro pese n'umubeshyi ahubwo mbabarire umwanya mbanze bidijere bigire ntabwo ariko riba nose undi hano yahamenye gute bantu bagure baraneka rero byata wagira ngo umuntu afite kamera ku mutwe nukuza runo pa umuryango araje simbizi ashobora kuba yibwe yarabitse ngenda gusandara ariko Imana ifashe shasho angesha umuntu azagira stress mu kazi agira stress z'abagore ibi umuntu azagira stress z'abagore no uzitera kubuzi kuri buze nagukorera iyo massage ugasanga natetse ukarya ari gihe kabiri rero niyo nakubwiye ngo abagabo tugira umusazi ari gihe ibintu biza bakwituraho ugashiduka neza nawe waguye hariya utabizi uzongera bikugabanya none se ugiye uratangiye iyo mwagiye nene kurakara niho ariko ntabwo byari ngombwa ntabwo byari ngombwa ubuse kurakara ari wowe nk'ubu waje umugabo hano akakubwira ngo twagize ibiki wabigenza n'umupanga sinawe none se ntabwo twasabanye imbabazi nose imbabazi ni uguhita umuntu yibagirwa n'ibyabaye ubusa ndi taburo uforomata igahita yigira n'uzi iruhande imbabazi none se ubu koko mana umugore mana ako so njyewe ubundi njye nasaze ubundi najyaga arara ariko nakindi zamara umugore wawe reka tom ari ibintu byo kujya mu bagore ngiye n'abagore n'ushaka rero ubundi uko mfite umugore mwiza ako rero bazane hari ibindi binahari okay reka njye kureba uko mucubya ndabizi uriya nabikoze nijoro byaza kumera nabi mu buriri kandi igenda